tubahaye ikaze. Benshi iyo tugeze mu rugo tuvuye gushakisha ubuzima cyangwa mu bindi biba byatunanirije ubwonko, hari ibikorwa dukora mu rwego rwo kwibagiza izo mvune zose tuba twahuye nazo mu masaha menshi abatambutse. Hari abareba amakuru, abandi bakumva umuziki, ariko hari n'abandi bahita bafungura ibikoresho bakoresha bareba amashusho, bakareba filime bakunda. Iyo tuvuze filime by'umwihariko iz'impinde, twumva urukundo n'abakobwa benshi kandi beza n'abasore b'ibigango baba babyina mu ndirimbo ziba ziri muri izo filime. Akenshi izo filime zirangira tugishaka kuzireba bitewe n'ukuntu ziba ziteguye neza kandi n'abakinnyi bazo bazikinnye mu buryo butuma dutekereza ko atari filime bari gukina, ahubwo ari ubuzima bwabo bwite bari kutwereka. Imwe mu mafilime yakunzwe cyane kandi igakora abantu ku mutima ya vuba aha ni filime yitwa Mimi. Abatazi iyo filime reka tubabwire incamake yayo mbere yo kubabwira inkuru y'urukundo rwa Kriti Sanon ukina muri iyo filime yitwa Mimi na Kabir Bahia, umuherwe w'umwongereza bivuga ko bakundana. Ariko mbere yuko tubabwira iyo ncamake, niba utarakora subscribe, muvandimwe, niyo nkunga twifuza kuba dutera, ngaho bikore. Iyo filime rero iba irimo umugore n'umugabo b'Abanyamerika baba barabuze urubyaro bakajya mu Buhinde gushaka umukobwa wazabafasha kubatwitira kuko intanga zabo bombi ziba ari nzima. Bayikiraka umugabo w'Umuhinde ubusanzwe akora akazi k'ubushoferi cyo kubafasha gushakisha uwo mukobwa. Umushoferi abereka abantu batandukanye ariko ntibabashime. Babifuza umukobwa mwiza kandi ufite amagara mazima. Bakiri gushakisha uwo mukobwa bajya mu kabari aho hari abakobwa benshi kandi beza bababyina. Mimi nawe aba ari muri abo. Abo Banyamerika bashima Mimi bagasaba umushoferi w'Umuhinde kubafasha, akaba ari we ubatwitira. Mimi nubwo abakora ku kazi ko kubyina mu kabari, ababikora agamije kubona amafaranga yo kuzifashisha agera ku nzozi ze zo gukina filime, agakora yegeranya ngo azabone yakoresha ajya i New Delhi kuko aribwo abatekereza ko inzozi ze zaba impamo. Uwo mushoferi rero aramwegera akamubwira ko yamuboneye akazi kamufasha gukabya inzozi ze, ndetse akanamusobanurira akamubwira ko hari abantu bifuza ko yababyarira. Bitewe n'uko Mimi nta makuru y'uko umuntu ashobora kubyarira undi bidasabye ko baryamana aba afite, abwira uwo mushoferi ko bitashoboka ngo kuko adashobora kuryamana n'umugabo ngo akunde abona amafaranga. Ariko uwo mushoferi aramusobanurira akamubwira ko bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga, ko rwose ntahazigera ahurira n'uwo mugabo, ko mbese azaba nk'umurima bazahumbikamo urubuto rwabo. Mimi rero agira akabyemera, ndetse n'inshuti ye ikamubwira ko yumva yakora icyo kiraka. Ageraho agahura n'abo Banyamerika bakamubwira igihembo azahabwa ndetse n'uko agomba kujya yitwara ngo we n'umwana wabo uzaba ari mu nda ye bazamererwe neza. Hanyuma agapimwa ko nta ndwara cyangwa ikindi kibazo yaba afite cyatumye iyo gahunda babashaka itagenda neza kandi basanga ari muzima, mbese yaba umurima mwiza bahumbika mu rubuto rwabo. Nuko bakajya kwa muganga bakabikora. Mimi aba yarabwiye ababyeyi be ko agiye kujya mu murwa mukuru w'Ubuhinde mu byo gukina filime. Nyamara abasigaye abana na wa mukobwa w'inshuti ye ndetse na mushoferi wari waramurangiye akazi. Agerageza kwiyoberanya akajya yambara ibimuhisha isura ngo hatagira umubona amuzi, akaba yabigeza ku babyeyi be ko yababeshye. Nyuma y'iminsi mike Mimi asubira kwa muganga ngo barebe ko yasamye, bagasanga yarasamye. Yaba we ndetse n'abo Banyamerika bashimishwa no kumva ko ibyo bifuzaga bitangiye gusa n'ibikunda. Mimi rero nk'uko bari bisezeranyijwe akomeza kujya ahabwa amafaranga, nawe akagerageza kwiyitaho uko bikwiye. Nyuma y'amezi make yongera kujya kwa muganga ngo barebe ko uwo mwana ameze neza, hanyuma bakaza gusanga uwo mwana naramuka avutse azavukana ikibazo. Abo Banyamerika rero bahita babwira Mimi ko uwo mwana batakimushaka, ko ugabaye we yabishaka akamuvanamo cyangwa nyine akazamukoresha icyo ashaka. Mimi rero ababazwa no gutenguha n'abo bantu aba yarizeye kuko nta gahunda yo kubyara aba yarasanzwe afite. Nanone kandi nubwo umwana aba muri mu nda nta sano y'amaraso baba bafitanye, rero biramubabaza cyane. Ababyeyi ba Mimi babazi ko yagiye mu byo gukina filime, ariko Mimi nyuma yo kubona ko atagomba gukomeza kubeshya ababyeyi be
ko ari New Delhi asubira iwabo atwite. Ababyeyi be ntabwo baba bazi uko byagenze uwo mukobwa waba atwite. Rero kuko batekereza ko wenda yasambanye birabababaza kuko batabumva aho gutwita bihurira no gukina filime nk'uko bari babwiye ko ari hagiye. Ariko wa mushoferi agerageza kubibasobanurira akabwira uko byagenze, maze nubwo bibagoye bakumva uwo mwana ndetse bagatangira no kumwitaho nk'umugore utwite. Nyuma y'amezi Mimi atwite kandi atamerewe neza aribaruka. N'ubundi umuryango we ukomeza kumwitaho ndetse n'uwo mwana abyaye bakamukunda nk'uko bakunda umwuzukuru wabo. Kandi nubwo abaganga baba baravuze ko uwo mwana azavukana ikibazo, uwo mwana nta kibazo na gito aba afite. Aba ari umuhungu mwiza bihebuje. Ubwo uwo mwana aba amaze kugira nk'imyaka 4, ababyeyi be bongera kugaruka mu Buhinde ndetse bakifuza kubona uwo mwana. Abo babyeyi baba bifuza umwana cyane, bashimishwa no kubona ko wa mwana wabo ameze neza kandi ko ari mwiza nkabo. Ibyo rero birushaho kubashengura kuko baba batekereza ko Mimi atazigera mubaha bitewe n'ibyo baba baramubwiye ko ntacyo bazagaruka kumubaza, kubwo nabo ntacyo bazongera kumufasha. Kandi Mimi aba asigaye akunda uwo mwana cyane nk'uko umubyeyi yakunda umwana we. Icyo gihe abakurira inzira ku murima akababwira ko adashobora kubaho umwana we. Nuko abo babyeyi bakiyambaza inkiko ngo ziba arizo zibahesha umwana wabo. Mimi rero abanyamategeko baramusura bakamubwira ko nubwo koko abo banyamerika bamutengushye, ko ariko imbere y'amategeko uwo mwana ari uwabo kandi ko bamufiteho uburenganzira, ko rero niba bamushaka agomba kuva ku izima akabareka bakajyana umwana wabo. Mimi bibanza kumugora kuko basigaye akunda uwo mwana cyane, ariko ageraho akemera ko uwo mwana ajyanwa n'ababyeyi be. Umunsi baba baravuganiyeho ko azamushyiriraho ababyeyi be, Mimi agenda atekereza ukuntu uwo mwana yamugoye akimutwite, akibuka uko umunsi agiye usimbura undi ubwo yari amutwite, ariko by'umwihariko akibuka urukundo we n'umuryango we bari basigaye bakunda uwo mwana. Uwo mwana aba asigaye akunzwe cyane muri uwo muryango ku buryo bose bababazwa no kumwambura, ariko bene we babifuza ko avaho nabo bakishimira kubana n'umwana wabo. Ubwo baba bageze aho ngaho baba bavuganye ko baza guhurira, Mimi atangiye gusezera uwo mwana nyine nk'uko umubyeyi yasezera umwana we azi ko agiye kujyanwa. Abo banyamerika bazana kandi kana k'agakobwa bakabwira Mimi ko rwose basanze nawe akunda uwo mwana cyane nubwo nta sano y'amaraso bafitanye, ko rero nabo bahisemo kurera uwo mwana badafitanye isano aho kumutera agahinda, kuko n'uwo mwana wabo abazi ko nyina ari uwo nguwo uba waramubyaye. Muri make rero ni uko filime ya Mimi ibimeze. Wenda uzayishaka uyirebe kuko ni filime nziza. None se Kriti Sanon wakinnye muri iyo filime yitwa Mimi ni muntu ki? Muri make Kriti Sanon ni umukinnyi w'amafilime w'umuhindekazi, ariko buriya ni n'umuririmbyi. Yavutse ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi mu mwaka w'1990, ni ukuvuga ko ubu agize imyaka 34. Yavukiye i New Delhi, umurwa mukuru w'Ubuhinde. Avukira mu muryango rwose wifashije kuko nyina Geta Sanon yari umwarimu muri kaminuza ya New Delhi, naho se Rahul Sanon yakoraga ibijyanye n'ubukungu. Sanon ubwo yarakirangiza kwiga ibijyanye n'ikoranabuhanga muri JP Institute of Information Technology iri i Noida, yatangiye kujya muri imideri. Inzira yasaga n'imuganisha ku gukina filime kuko yagaragaye bwa mbere muri filime mu mwaka w'2014 muri filime yitwa Nekokadin, aho yakinnye yitwa Samela. Kuva ubwo abashinzwe ibyo gutoranya abakinnyi bazakina mu mafilime batangiye kujya bamutekerezaho ubwo babaga batangiye umushinga wo gukina filime. Kugeza ubu amaze gukina amafilime arenga 20, harimo yitwa Mimi ndetse n'indi yamenyekanye hano mu Rwanda yitwa Bachan Pande, aho yakinniyemo yitwa Meila Devekar. Izo filime ndetse n'ibindi bikorwa akora bitandukanye biri mu bimwinjiriza amafaranga menshi kuko ubu ari umwe mu bakiri bato mu gihugu cy'Ubuhinde. Nko mu mwaka wa 2019 ikinyamakuru cyo mu Buhinde cyitwa Forbes India cyamushyize ku mwanya wa 38 ku rutonde rw'ibyamamare 100 byinjije amafaranga menshi muri uwo mwaka, kuko cyavugaga ko yinjije 970 by'amanyamerika, asaga miliyari
na miliyoni 317 uramutse washyize mu mafaranga y'u Rwanda. Kiriti nanone bakunze kuvuga ko akundana n'abasore batandukanye barimo nabo babaga barahuriye mu mafilime menshi yagendaga akina mu myaka itandukanye. Twavuga nka Sushant, Singh, Rajput bahuye ubwo harimo hafatwa amashusho ya filime yitwa Labat. Bamaranye imyaka 2 kuko bivuga ko bahereye mu mwaka wa 2016 bakageza mu mwaka wa 2018 bombi bahitamo guhagarika umubano wabo. Nyuma yaho yagiye akundana n'abasore batandukanye kandi abenshi babaga barakinanye mu mafilime atandukanye. Vuba rero nibwo noneho hatangiye gukwirakwira amakuru yavugaga ko asigaye akundana n'umuherwe ukiri muto w'umwongereza witwa Kabir Bahi. Nubwo kubana amakuru y'uwo musore bitoroshye bitewe n'uko umuryango we ndetse nawe basa n'abadakunda gushyira ubuzima bwabo ku karubanda, dore muri make uwo ari we. Kabir Bahi yavukiye mu gihugu cy'Ubwongereza mu mwaka w'1999, akaba arushwa n'uwo mukobwa imyaka igera ku 9. Se Kuljinder Bahi nawe ni umuherwe ndetse afite ikigo kizwi cyane muri icyo gihugu gikora ibijyanye n'ingendo zo mu kirere cyitwa Safho Travel. Burya umwene Samusuri avukana isunzu. Uwo muhungu nawe yakurikije se mu gushaka imari, maze mu mwaka wa 2020 ashinga ikigo gikora nk'ibyo se yashoyemo imari cyitwa Worldwide Aviation and Tourism Limited. Nubwo mwumva akiri muto, ubu imitungo atunze ifite agaciro ka miliyoni 470 z'amayero. Ayo akaba arasaga miliyari 849 na miliyoni 991. Umva ko mu by'ukuri nawe ari umuherwe. Inkuru y'urukundo rwa Kabir n'uwo mukobwa Kriti Sanon yatangiye kuvugwa mu mwaka wa 2023, aho abo bombi ndetse na zimwe mu nshuti zabo bari bagiye Dubai gusangira banishimira gutangira umwaka mushya wa 2024. Amakuru avuga ko bahujwe na murumuna wa Sanon witwa Napur, akaba we yarasanzwe ari inshuti n'uwo musore. Kuva icyo gihe hatangiye kujya hasohoka amafoto abagaragaza nk'abafitanye umubano udasanzwe, nubwo mu by'ukuri batarerura ngo batangaze iby'umubano wabo ku mugaragaro. Nka Kriti avuga ko ababazwa n'amagambo akunda kubona mu itangazamakuru amuvugwaho kuko baherutse kuvuga ko yashakanye n'umuherwe w'umwongereza. Icyo gihe yavuze ko bakagombye kujya bibuka ko ibimuvugwaho atari we bigiraho ingaruka mbi gusa, ko ahubwo n'umuryango we muri rusange ayo magambo abagiraho ingaruka. Yabasabye kujya babanza bakagenzura niba ibyo bagiye kuvuga ari ukuri. Twebwe rero nubwo tutazi niba bakundana koko, twasuza tubifuriza ko niba bakundana bakomeza bagakundana kugeza ubwo wenda tuzumva ko bagenda gushyingirwa hanyuma bikanakomeza. Nawe kandi komeza kubana natwe umunsi ku wundi kuko hari n'izindi nkuru zitandukanye tuzagira tukugezaho. Niba utarakora subscribe wibuke usiga ubikoze kuko ari inkunga uduteye kandi kikaba n'ikimenyetso cy'uko dukunda by'ukuri. Jye mwari muri kumwe nitwa Dushimimana Samuel cyangwa se Sam Story. Turi kumwe.